warinzemo amakugwa kwiseta ubwo yararwaye bitasobanutse abandi babyeyi babaganywe nawe mwami mana baguye kwiseta ariko wakoze ibirenze ndakubona ninjye wari umwirwarije narakubonye ntibyatinze papa nawe yagiye kwiseta mu gihe kirekire nari nariyakiriye yuko papa azishwa n'umutima data wa twese wakoze iby'imbaraga abona ubuvuzi Zaburi nshya. Ariko abatizera, jabahi
kwizera byabahindukiye umutima ariko abatizera ariko abatizera byabahindukiye ubwiru ubwiru bwahishwe abanyabwenge b'isi kubwo umusaraba Vanessa yego ndumuririmbye muri korali Shiro Dawidi yaravuze ngo mana umuhigo naguhizeho undiho ndashima imana nifuje gushima imana kuri bonane kubera ko nifuzaga gushima ndi kumwe n'ababyeyi banjye ariko ntibyakunda byanteye rero gutekereza ko icyo nahigiye imana kindiho nubwo ntari kumwe nabo batabashije kuboneka ariko umuhigo wanjye ngomba kuwihigura ndashima imana uyu mwaka wa 2022 imana yankoreye ibikomeye ni umwaka imana yandinze kuba imfubyi nkabura ababyeyi bombi ndashima imana benshi barabizi ariko ibyo imana yankoreye birandenga nifuje gushima imana mu isengesho Prima nanjye bwite witwa ndiho witwa uwiteka uri umubyeyi wanjye uri umubyeyi wanjye ndagushimye imana kuko wakoze ibirenze ankoreye ibyo umwana w'umuntu atabasha ndagushimye ko witwa imana gutandukanye n'ibindi byo
ariho wandinze amarira mbandira kubera ko nabuze ababyeyi banjye wakoze iby'imbaraga birandenga kubivuga kuko uri Imana igikora ibirenze iby'abantu batekereza ujya ukora iby'abantu batibwira wandengeye umunsi mama bamubagaga uri Imana yakoze ibirenze iriya ndwara yarwaye benshi yarabahitanye mwami Imana yo mu ijuru nyemerera ngushime kuri ubu buryo benshi bagushima bavuga benshi bagushima mu buryo bwinshi butandukanye ariko nemeye kugushima mu isengesho warinze mama kugwa ku iseta ubwo yari arwaye bidasobanutse abandi babyeyi babaganywe nawe mwami Imana baguye ku iseta ariko wakoze ibirenze ndakubona ninjye wari umwirwarije narakubonye ntibyatinze papa nawe yagiye ku iseta mu gihe kirekire nari nariyakiriye yuko papa azishwa n'umutima data wa twese wakoze iby'imbaraga abona ubuvuzi nubwo ntari kumwe nabo ariko wumve ko umuhigo nagwigiye nkwiguye Mana ndagushimye ko wandinze amarira nari guhura nayo ukandinda mwami kubaho ubuzima bushaririye warakoze wagize neza Mana nayo mu ijuru ndagushimye mu izina rya Yesu amen reka duhe Imana amashyi menshi cyane mbabarire mvugeho gatoya mama bamubaze mu mpera z'ukwezi kwa cumi yararwaye yarafite utubuye mu gasabo k'indurwe abenshi barapfuye nanjye wari umurwaje CHK ndabizi cyane mu gihe ari koroherwa papa yari amaze igihe kirekire arwaye umutima biba ngombwa ko kubw'imbaraga z'Imana ikora mu gihe cyayo arabagwa Ruwa Faisali ntabwo byari byoroshye habamo inzitizi nyinshi ariko umuhigo nahigiye Imana ndiho Imana yambwiraga kenshi ndi ku ishuri ko indinze kuba imfubyi ariko Imana yandinze kuba imfubyi muri uyu mwaka mvuyemo nkabura ababyeyi bombi ni ukuri sinabona ituro nayishima ariko ibyumvira mu ijuru ko mpiguye umuhigo wayo Imana yamujisha imwe murakoze Come on, I had
migisha utugomorore migisha migisha yawe ivaheraho utwibuke utugomorore migisha utugomorore migisha ivaheraho muri byose hahirwa hahirwa baguhungiraho Yeah, kuko tugufite nk'umurengezi wacu.
abakene ntabwo tuzaseba kuko tugufite kuko tugufite nk'umurenge turarwara tugakira nidupfe kuko tugufite nk'umurenge ubukene turimba turanyuzwe kuko tugufite nk'umurenge turaririmba tuzaririmba turaririmba kuko tugufite nk'umurenge turaririmba ineza yawe mana we kuko tugufite nk'umurenge